Lorenzo ageze hariya, niki cyabaye? Abasa naho beef yatangiriye. Sasa nicyo Lorenzo azi neza icyo bita kwamamaza, ariko ntabwo afite ururimi ruryoshye rwo kureshya abantu. Ndabwira aho byatangiye kugira ngo Lorenzo na Rugaju babe inshuti. Lorenzo yiyambaje Rugaju Rigane nk'umuntu wamufasha kureshya abakire mu kwamamaza, na Rugaju yiyambaza Lorenzo nk'umuntu ufite ubuhanga mu kwamamaza. Bishatse kuvuga iki? Hari umuntu uba uzi ufite ta ni ta ni to ni to so, ndakeka ari to, ufite to yo kuba yashobora kwamamaza ibintu. Nta muntu n'umwe uhakana ko umugabo witwa Kwizera Jean Claude Mistari ari mu bantu bazi kwamamaza. Nta n'uhakana ko umuntu ufite ijwi riri agréable, ijwi riri sweet, ijwi riryoshye kuri Radiyo Rwanda hagati ya Rugaju na Lorenzo ari Lorenzo. Bari vice versa, bari bakeneranye. Ibyo bintu babyumvikanye bari Kacyiru, urenze kwa KNC, ukase gatoya utambika. Lorenzo yari akeneye Rugaju nk'umuntu uganiriza abakire, Lorenzo akamamaza ibyo bintu byabo. No Lorenzo yari akeneye Rugaju nk'umuntu uzamwinjira mu bakire. Nyine Rugaju afite akarimi karyoshye, abantu bagira karimo kumva karyoshye. Noneho Lorenzo akagira bya bibura agashyira mu kwamamaza, abantu bakagira ku buryo ureba ibintu byo kwamamaza, iyo bageze mu bintu byo kwamamaza abantu batabisimbuka. Ntazi kwamamaza, nzi gushaka. Uvuga ngo Lorenzo we azi kwamamaza ku buryo ashyiramo na blague ntubisimbuke. Rugaju afite ururimi rwo kugira gute, rwo gukurura, rwo kujya kuganiriza abakire akabakurura bagatanga amafaranga. Aho niko byagenze. Ubwo Lorenzo yari i Nyamirambo, urenze stade gato bita ku rya nyuma, hari ikiraka babonye ngo cy'amafaranga arenga miliyoni. Urumva Rugaju aramubwira ati: "Bimeze gutya." No Lorenzo yavuze ati: "Aba bantu bakeneye kwamamaza, ariko njyewe kubera ko tuziranye ntabwo nabavugisha ngo bigere gute, nyine nta muhanuzi wabo, sinabavugisha ngo babyemere, ariko wowe uciye ku ruhande, urumva, wabakumvika bakakumva." Ikintu kucyumva, Rugaju aragendera bakumvika koko, ikiraka barakibaha. Bakibaye, Rugaju amafaranga ayashyira ku mufuka, Lorenzo amutera uw'inyuma. Kubyumva, icyo gihe nanjye ubwanjye njye Piyoni Kaswezi, ayo makuru nayo nyafite nuko byagenze, ibyo nari mbizi byose uko byagenze. Noneho ngo Rugaju ngo yanze ko bagabana amafaranga, Lorenzo ngo ararakara. Icyo gihe batangira gutongana kugeza ubwo bwageze ubwo cyagiye barwaniraga iriya hirya za ngo za Karongi, bagiye iburengerazuba nyine. Urukumva, njye naganiriye na Lorenzo ku giti cyanjye, turiwe, ndiwe mu rugo, nganira na Rugaju Rigani turi muri salon ya Kigali Clipper Zone kwa Ramazani, umwogoshi umeze neza cyane muri Kigali, akaba n'umuherwe, akaba n'umwe mu bakire banjye. Naganiriye na Lorenzo, ndabazanya: "Ariko wowe na Rugaju ko mwari inshuti, ko muvugana, Rugaju mwapfuye iki?" Urumva, Lorenzo ubwe yanyibwiriye ko bapfuye amafaranga. Lorenzo yambwiye ko bapfuye amafaranga bitewe n'uko ibyo bakoreraga, tuvuge urugero, niba bishyuye Rugaju, ngo Rugaju arakunda yamuhaga dukeya cyangwa se agaketura, aba akaryo bapfuye. None igihe nahuriye na Rugaju muri salon kwa Ramazani muri Kigali Clipper Zone, Rugaju yarambwiye ati: "Kuki wavuganiye Lorenzo?" Haganira Rugaju rero: "Ntabwo navuganiye Lorenzo, njyewe navugaga ibyo turi kubona ku mihanda." Kigero Rugaju yari afunzwe, urukumva. Umuntu yahostinga. Reka Rugaju namubwira nti ari mu kiganiro. Niba Lorenzo ugera agenda uku nguku, cyangwa umuhungu wanjye, harya izina ryawe ni irihe? Kasi. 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 Kasimu, bajya bakureba mu minsi iri imbere, uzabona umunyamakuru ukomeye cyane, umunyamakuru Arafata umenya ko mu nzu ibivugiremo. hirya atangiye kunigana akamuzana amazi. Birarufata. Cyafite ibivugiremo. Umva spiyonika. Oya, mwibivugiramo. Spiyonika. Urukumva. Nubiganiriramo turaganira. Piyonika, kuki uri umwana muto? Ntabwo ari kutwumva. Kuki wafashe uruhande rwa Lorenzo ukambaga cyane? Yagabanyije volume Arafa ntabwo ari kugira ngo amajwi ataza kuza mu kiganiro. Kandi nta nimero yanjye Lorenzo agira. Tubaye turimo kuvuga Uri kuri ari kutwumva. Oya, byararangiye. Amajwi yacu yajya mu kiganiro. Yayisubije. Shafi, Urumva? ibiganiriremo. Ah, Ubwo ni ukuvuga ngo mbwira Oya, iyi ni injajwa mukaduhuriye kwa Jihadi mu mwanya mu makuru. Iyi Arapfa, ni injajwa. tubiganiriremo. Ibyo twabonaga Iyi ni injajwa mukaduhuriye kwa Jihadi mu makuru, ni injajwa tuboneka, ni usanga injajwa. Ku murindi Ni injajwa ubaze ibi byavuzwe .com. ni ukuri. Igisibo Ahubwo twatangaje cyiza. ibyo ngibyo. Reka tubanze tumwumve, tumwote. Yego. Sarafa. Yo. Ibyo ngibyo. Amenye ko Piyonika ari impunzi y'ibihugu bibiri, ubu tuvugana Birarangira. avuye mu Bugande n'ahaha. Aisha. Ubyumva? Aisha, Aisha, ndakubujije. Oya, ari mu Rwanda, Ibiboro by'abahungu. mu kanya. Agarutse na Ari muri Mwonyage Kigali. mu rukiko rwa Nubwo kiriya Yagarutse, kigo ariko cyigisha yavuye mu gutwara Buganda imodoka ahunze. no yakoresheje yigisha iby'imodoka. Aha ntabwo yari yahuze. Kugira gute? Yahuze inshuro ebyiri. Ejo yavuye mu, ejo yabiganiriyemo twumva. Cyagerageje kubaho. Ameze nk'umurozi. Byaranze. Ubu ni impunzi y'ibihugu byo. Uti byanze gute? Iyi ni impunzi, ariko munkure kuri Iki kimwe. kigo abanyamakuru Munkure kuri bagikorera. zeru sha, munkure kuri zeru. Araje yijugunye Kongo kuri Niwe hariya. mpunzi Emmanuel wenyine ufite Nkurunziza. ubuhunzi bw'ibihugu byombi. Utumvikana na gato na Lorenzo. Araje Ngo bari Uretse kuri gucisha kodinga, mureke Rwanda, twumve. bakatubeshya, bakerekana ko bumvikana, Reka ariko twumve bose iyo njajwa. bararyana. Uzi ko Piyonika ari kurikodinga ari imbere ya Njyewe amakuru ndayafite 100%. Ko Iryo ryinyo. Lorenzo na Ruvuyanga Reba iryo ryinyo ukuntu ribeshya. ahubwo baryaryana. Iryo ryinyo. Umwe yambuye Z'ukuntu nyinyari. kandi cyane. Reba iryo ryinyo, uraza kuziduha nijoro. Kubyumva. Inde winyariye se? Bashatse Piyoni. kubahuza, Piyonika. ariko Mwaretse birengagiza ibyo bintu. Ukumva Ariko baramubwiye ngo ukuyemo bazabona. Axel na Mistari na Axel bonyine. Gisa cy'inganzo. Abo bandi ntabwo Lorenzo bamwumva. Umeze gute, papa? Bamwiyumvamo. Ubundi igisi yaje mpita numva nishimye. No ukuyemo. Njye simba nshaka no gusakuza. Nanjye iyo gisaje ntabwo mba nshaka kubivugiramo. Ntabwo mba nshaka Iyo uje kubivugiramo. ntabwo nongera kubivugiramo rwose, mpita Abandi. mvuga nti umukire wanjye gisa cy'inganzo yahaye. Duceceke twumve. Ikindi Reka kandi twumve abantu umurozi. tutazi kubona abantu bareba Urabona ko atangwa babana mu rugo ko rw'imikino utankora. twarabibbonaga. Rugaju ni umuntu ukunda kuvuga mpaka ibyo byumvikanye. Njye naguhaye ururabo sevara. Nyine mpaka ibintu byose Munkure ku birangiye. 10. Urumva noneho Sure, urakoze. Lorenzo we ni wa muntu Ayi. Nawe ushaka kugaragara nka Kuza umuntu kubivugiramo ngo tureke bumve. Uri kubyumva? Reka Lorenzo. okay, mureke tucyumve rero nikirangira ubwo. Nanjye uko nzi ko Tumuting. Urisanzura. na Rugadanje na Rugaje ati mvuge kuko nanjye ibyanjye byatanga bapfuye kutumvikana kugeza ubwo umunyamakuru witwa Rugangura Axel ubwo rw'imikino rwamaraga amasaha 3 Rugangura avuze nk'iminota nk'2 gusa cyangwa 3, rukumva. Munkure ku 10. Ni ukuvuga ngo niba uyu nguyu Lorenzo na Rugaju baravugaga kugeza ubwo Rugangura Axel abura ukavuga, uwabasha kuzamo wenyine akabuka ukavuga ni ninde? Ni Ruvuyanga. Bapfuye icya mbere amafaranga, kabiri bapfa fame. Lorenzo ati njya musitari, njyewe channel yanjye bari ku izamuka. Rugaju ati ariko njya musitari, nanjye bari ku channel yanjye izamuka. Bapfuye ubwamamare, kumva ko Rugaju arenze Lorenzo, kumva ko Lorenzo arenze Rugaju n'amafaranga. Ibyo ngibyo mbifitiye gihamya kuko bose nzi, ndabazi ko iyo mbabona, urumva, na bamwe muri kandi twaranaganiriye. Reka njye ku makosa bose bakoze. Ubwo ibyangabo Robert byose ndabyitaho, ndabireka cyane bitari nikomereza. Biragoye kandi birababaje, ari naho hantu ahangaha nsaba Mutesi Scovia kubizamo. Biragoye, birababaje kubona tuzana politike muri ibi bintu, ngo umwe yiswe Kise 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 Kise, undi ngo yiswe Kise kise. Bya bigambo byose bya kera utamenya. Birabaje kubona Abatinganyi nta kibazo cyabo. Lorenzo wakoze kuri RB, akora kuri TV 10 na Radio 10 na Fine FM, aza akavuga ngo ukuri kose nuko kwaba ari ukuri, niba ngo yiswe kuriya hari ibintu bitari byo kuzana ku mbuga nkoranyambaga ndetse no ku maradiyo. Dufite abanyamakuru badukurikirana. Ese ko bavuga ngo aba youtubers ntabwo turi professionnel, aba banyamakuru bajya bakora za RB na za SKFM, ngo amaradiyo akomeye, batandukanye natwe, batangiye kwitana abatinganyi na za goregore n'ibiki? Bakahita ngo bya kise kise batandukanye natwe, bivuga ko turi abaprofesiyoneri. Ese suzi ko iyo uvuze ikintu uruhuka, hari igihe biba byabaye too much. Yavuze ko atariho nyine bamumenasa cyane, hari igihe biba byarabaye too much. Kumenasa. Ariko njye numva Lorenzo ari buganirize Samu Karenzi, akamubwira uko abangamiwe. Uribuka muri FC Barcelona, umukinnyi witwa Ronald Araujo yagize nuza ibihe bibi. Uzi ibyo bamuvuzeho, ngo akina nabi, ajya gutatira ikipe. Arangije kwiyakira, bananagira depression, bamuhereza akaruhuko Hans Flick ndetse n'abayobozi ba Barca. Numva niba Lorenzo yariswe biriya yavuze, yarakwiye akaruhuko kuri nuza, kuri nde, kuri SKFM. Ejo ntiwabonye ibyabaye se? Ejo umuntu, ejo mu rubuga rw'imikino bari guca live kuri YouTube, batutse Rugaju, baramutuka kugeza ubu live bayikuyeho. Abantu benshi ziba batarabibonye. Ejo urubuga rw'imikino barukuyeho live kuri YouTube, bayikuyeho bitewe no gutuka Rugaju rugani bamwandagaza. Niyo mpamvu rero nsaba RB ndetse na SKFM ko habaye akaruhuko gatoya Lorenzo na Rugaju rigana, apana kubirukana, no apana kubahana, kubabwira ngo tubahe icyumweru mugende mube mutuje hariya, musubize ubwenge ku gihe, ibyo bintu bya kise kisina bya goregore mubyikuremo, ubundi mugaruke mukora akazi neza.